Iyi mwumva ni radio ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Ni Eugenia Mukankusi ndabasuhuza mwese kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu bya mu gitondo. Radio ijwi ry'Amerika ibiganiro byacu bigiye gukomereza mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Imyaka 25 iruzuye ijwi ry'Amerika ishami ry'Ikirundi n'Ikinyarwanda ritangiye ibiganiro. Ni ukuvuga kuva mu kwezi kwa 1996. Ibiganiro muri izi ndimi zombi byatangijwe mu gihe hari inyota yo kumenya amakuru mpamo kandi atabogamye no guhuza imiryango yari yatatanye hirya no hino mu karere k'ibiyaga bigari kubera ibibazo by'intambara na jenoside. Umwe mu bayobozi bakuru b'ijwi ry'Amerika watangije iyi serivisi y'ijwi ry'Amerika amaze kuvugana na mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma. Geoffrey, first of all, thank you so much. This is a great opportunity for me to speak on the 25th anniversary of the Central African Center. Geoffrey, mbere na mbere ndagushimiye cyane. Kuri njye ni amahirwe adasanzwe kuba ngiye kugira icyo mvuga ku isabukuru ya 25 y'ijwi ry'Amerika serivisi y'Ikirundi n'Ikinyarwanda. Nk'uko mubizi, nagiriwe icyizere cyo kuyobora iyi serivisi kuva mu mwaka w'1996 kugeza hafi mu 2000. Urabyibuka nawe ko iyi serivisi yatangiye imyaka ibiri nyuma ya jenoside. Byampaye rero ubunararibonye bw'ingenzi cyane kujya mu bihugu by'u Rwanda n'u Burundi. Icyo gihe nkahamara ukwezi kose ngerageza gusesengura ngo ndebe ibiganiro byaba bibereye abatuye ibyo bihugu byombi. Bitewe n'uko ibintu byari bimeze mu Rwanda ndetse n'imvururu zari mu Burundi, nkubwije ukuri iyi serivisi impora ku mutima. Ni njye washatse abakozi bayo, abakozi b'abahanga cyane haba mu Rwanda no mu Burundi, hanyuma dutangiza ibiganiro by'iyi serivisi neza neza ku itariki ya 16 y'ukwezi kwa 7 mu 1996. Nkubwije ukuri twapfaga gukora, ntitwari tuzi iby'abadukurikira bazishimira, ariko twari twarakoze inyigo nziza. Mu gihe gito cyane kitarenze imyaka ibiri serivisi itangiye, yahise igira 75% by'abayikurikira buri byumweru bibiri mu Rwanda. Umubare wari munini rwose, ndetse sintekereza ko hari ahandi byari bwakabeho ku isi ko porogaramu ikurikirwa kuri urwo rwego imaze igihe gito itangiye. Ishobora kuba ariyo yabaye iya mbere yumviswe cyane kuri urwo rwego, kuko serivisi y'Ikirundi n'Ikinyarwanda yari imwe muri serivisi zumvwa n'abantu benshi cyane. Mu Burundi naho yakurikirwaga ku kigero cya 50%. Twabashije rero kugera kuri urwo rwego rwo hejuru, ari nako dukomeza kwagura ibiganiro bihuriza hamwe abadukurikira, ku buryo byahindutse ibiganiro bikunzwe cyane. As a veteran reporter yourself, who also served as a media manager at the Voice of America, looking at the central... Wowe ubwawe uri umunyamakuru ubifitemo uburambe, ndetse wanabaye umwe mu bayobozi batangije kino kiganiro ku Ijwi ry'Amerika. Iyo urebye ibiganiro by'Ikinyarwanda n'Ikirundi mu myaka 25 ishize, usanga kimaze kugera kuki ugereranije n'intego y'ibanze mwari mufite igihe mwagitangizaga? When you started it. The first thing we had really was daily meeting with my staff. Ikintu cya mbere twakoraga, nakoranaga inama buri munsi n'abakozi twakoranaga. Bari abantu 8, Abanyarwanda 4 n'Abarundi 4. Aho akaba ariho twasuzumiraga ibiganiro by'ingenzi. Icyo twakoraga cyose rero twagiteguraga twibanda ku by'abaturage b'Abarundi n'ab'Abanyarwanda bakeneye. Kimwe mu biganiro by'ingenzi twateguye ni ikijyanye no guhuza imiryango. Ubwo ari amahano yabaga, abantu benshi, abavandimwe, abana n'ababyeyi, abagore n'abagabo baraburanye. Ni muri urwo rwego rero twatangiye icyo kiganiro gihuza imiryango. Cyafashije mu guhuza imiryango igera ku 15,000, aha ndavuga imiryango. Bishoboka ko buri muryango wabaga ugizwe n'abantu 5, 3 cyangwa se abarenze abo. Ubu rero ni umubare munini w'abantu bashoboye kongera guhura binyuze muri serivisi y'Ikirundi n'Ikinyarwanda. Hagati aho n'umuryango utabara imbabare Croix Rouge wabaye nk'utunguwe n'imikorere yacu, batangira gukorana natwe, aho batwohererezaga amabaruwa y'abantu bashakisha ababo babuze tukayasoma, hanyuma tukabahuza. Kimwe mu biganiro byanshimishije ni icyo twahurijemo umwana w'umukobwa wabaga muri Liberia na musaza we wabaga muri Malawi. Icyo gihe twabahurije mu kiganiro cyatambukaga inyumva nkumve kirimo kuba. Buri umwe muri bo yatekerezaga ko umuvandimwe we yapfuye, umuhungu yibwira ko mushiki we yapfuye, mushiki we nawe akibwira ko musaza we yapfuye. Ariko rwose twabashije kubahuriza hamwe mu kiganiro cyarimo gitambuka inyumva nkumve. Cyari ikiganiro cy'iminota 12, cyaje no kwegukana igihembo cyitiriwe Bark nk'ikiganiro cyiza cyakozwe ku bikorwa by'ubutabazi. Imbere twajyaga twakira amabaruwa ari hagati ya 30 na 40 mu kwezi, ariko kuva dutambukije icyo kiganiro twatangiye kujya twakira inzandiko zoherejwe mu buryo bw'ikoranabuhanga zibarirwa mu bihumbi z'abantu bashakisha ababo. Ni ikiganiro rwose cyatanze umusaruro ugaragara. Iyindi gahunda navuga ko yatanze umusaruro
umusaruro munini niyo twakoze ku bufatanye na kaminuza ya Harvard ishami ryayo ry'ubuvuzi rusange aho bohereje mu Rwanda abadogiteri batandatu b'inzobere mu bijyanye n'imibanire n'imitekerereze y'abantu kujya gukora inyigo n'isesengura ku Rwanda rwa nyuma ya genocide ingaruka genocide yasize zirimo ihungabana ayo mahano yasigiye abarokotse haba ku bageze mu zabukuru ku bana ku bagabo ndetse no ku bagore nacyo cyari ikiganiro cy'ingenzi cyane cyakozwe mu bice 12 aho twagishyiraga mu rurimi rw'ikinyarwanda kikaba rero cyari kimwe mu biganiro byumvwaga cyane mu Rwanda mu bindi biganiro twagiraga harimo ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge ibyo gukemura amakimbirane twagiraga ikiganiro giteguwe mu buryo bw'ibiganiro mpaka tukaba twarahuzaga abantu batavuga rumwe iki nacyo kikaba cyaratanze umusaruro umusaruro wavuye mu biganiro byatekerejweho cyane bigategurwa neza ntekereza ko ariwo watumye tubasha kwigarurira miliyoni z'abatwumva muri ibyo bihugu byombi u Rwanda n'u Burundi Hagataho ariko ndashimira cyane abakozi ba serivisi y'ikirundi n'ikinyarwanda baba bagiharugu n'abatagihari bakomeje guharanira gukora itangazamakuru riboneye bagahora baharanira gushimisha ababumva babashije gukora mu buryo buhozaho ibiganiro byiza cyane iyi ari nayo mpamvu bashoboye gukora itangazamakuru ryo mu rwego rwo hejuru bakigarurira miliyoni z'ababumva Muri iki gihe ntekereza kubajije buri murundi cyangwa se buri munyarwanda yakubwira ko ijwi rya Amerika ikirundi n'ikinyarwanda iri muri serivisi zihebuje izindi yaba yarumvise mu buzima bwe. Ni gusimengesha umwe mu bayobozi bakuru bagize uruhare runini mu itangizwa ry'ibiganiro by'ikinyarwanda n'ikirundi hano ku ijwi rya Amerika mu myaka 25 ishize. Bararikire gukurikira ibindi kuri isabukuru mu kiganiro muri isanga ku gica munsi isakumi. Mu ruhererekane rw'ibiganiro tumaze hafi icyumweru tubagezaho kuri yubire y'imyaka 25 ishami ry'ikirundi n'ikinyarwanda ry'ijwi rya Amerika rimaze rivutse, uyu munsi radio yanyu byakiriye ibitekerezo bya Bwana Faustin Twagiramungu wigeze kuba minisitiri w'intebe w'u Rwanda, ni kuri mikoro ya mugenzi wacu Timo Ishimwe. Bwana Twagiramungu, mbanje kubasuhuza no kubashimira ko mwemeye kuduha umwanya wanyu mukemera kuganira n'ijwi rya Amerika uyu munsi twizihiza isabukuru y'imyaka 25 radio ijwi rya Amerika itangiye ibiganiro byayo mu kirundi n'ikinyarwanda. Muraho neza. Naho turaho, murakoze cyane kusuhuza, murakoze cyane kandi no kuba mutubwiye ko mugiye kugira imyaka yubire imyaka 25 muriho Uyu munsi imyaka 25 irashize ijwi rya Amerika ritangiye amakuru n'ibiganiro mu kirundi n'ikinyarwanda. Iyubire kuri mwe muyumva mute? Iyubire kuri twe tuyumva neza cyane. Neza cyane. Neza cyane kubera ko imyaka 25 ni myinshi mu buzima bwa muntu, ariko ntabwo ari myinshi cyane ku byerekeranye n'itumanaho ryari ririho. Mu Rwanda hari Radio Rwanda nyine gusa, ariko aho amashyaka aziye haje kuzana izindi. Ntabwo rero amaradiyo nka BBC cyangwa se Voix de l'Amérique bavugaga mu Giswahili ntabwo bigeze bashaka kuvuga mu Kinyarwanda. Twebwe kuko uyu munsi tubona ni umunsi utagomba kuzibagirana mu mateka y'ibyerekeranye na communication, kuvuga itumanaho, kubera ko Voix de l'Amérique yagize uruhare rukomeye cyane mu kugeza amakuru ku Banyarwanda, cyane cyane ku byerekeranye n'imibanire y'abantu mu Rwanda, cyane cyane dukurikije ingorane twagize kubera intambara, hakanyuma hakaza gukubitiraho n'ibyo bita mu Gifaransa cyangwa se mu Cyongereza genocide cyangwa genocide. Ni umunsi ukomeye cyane. Ababyeyi babaye impundu kandi muzakomeze umurimo mwiza. Programu y'ikirundi n'ikinyarwanda itangira, mwari minisitiri w'intebe w'u Rwanda, mwakiriye mute ibiganiro byo kwibutira, cyane ko waruvuze ko itangira mwumvaga ibiganiro byo mu Giswahili, mu kirundi n'ikinyarwanda ibyo biganiro mubyumva bwa mbere mwabyakiriye gute? Twabyakiriye neza kandi njyewe nta ruhare rukomeye nagize muri ibyo bintu. Icyo nzi nuko mbere y'uko tujya kurahira naje Washington njya muri Departement d'Etat cyane, niho nakiriwe bamaze kumbwira ko nzaba minisitiri w'intebe. Noneho njyewe rero mbabwira ibyago twagize birumvikana, kuko navuye hano i Buruseli niho nari narahungiye mu by'ukuri. Nza kubibwirwa na Minisitiri Class ko ari njye bahisemo kugira ngo nzabe minisitiri w'intebe, cyane cyane ko n'izina ryanjye ryari yarashyizwe amasezerano ya Arusha. Ubu niko babitekereje. Noneho rero njya Washington kugira ngo numvikane nabo ko bumva twazakorana n'abantu. Hanyuma rero icyanshimije ni uko nabibabwiraga barabyandikaga,
giye kumva numva noneho bashyizeho ijwi rya Amerika rivuga mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nta kuntu rero bisa, nkamwe muhari mukwiye kubashimira cyane cyane ariko cyane. Iyo radio rero ifite akamaro cyane, namwe banyamakuru uko mubitanga turagira ngo tubashimire. Ndabona nuko ndi kubwira muri aya magambo kuko mwamutelefonye ku buryo butunguranye. Icyo gihe muza hano muri Amerika muri Departement d'Etat mugasaba ko hashyirwaho radio y'Ikirundi n'Ikinyarwanda, byafashe igihe kingana iki kugira ngo bishyirwe mu bikorwa? Ntabwo byafashe igihe, ntabwo byafashe igihe kuko iyo umuntu avuga ngo byafashe igihe, umuntu avuga ngo byamaze umwaka. Nta mwaka ni kuko nibuka neza ntabwo byamaze umwaka kuko bateguye proje, hanyuma proje iza gushyirwa mu bikorwa. Ubundi mukunda kumva radio y'ijwi ry'Amerika? Utayumva n'indi mugani wa wundi ati utabimenya n'indi. Muri Amerika turayumva, ariko mureka mbashimire ku buryo bw'umwihariko bavuga ibintu byo mu gihugu, bakavuga amakuru, bakavuga n'amakuru y'ahandi ariko yerekeranye u Rwanda. Icyo ni kimwe. Ikindi ni uko ngo mu bintu byerekeranye n'amateka, ubu ngubu ntawabeshye ndi ku mateka, aba rero numva ari intambwe yatewe cyane. Ababwira n'abanyarwanda ko bakomeza kujya bayumva. Akamaro kayo rero ni kanini, na BBC nk'uko nabivuze na maradiyo abanyarwanda bagombye kujya bumva igihe bumva ibintu bitameze neza mu gihugu bakumva icyo babivuga. Murakoze. None ku bwanyu nk'umunyapolitiki ukurikiranira hafi cyangwa se ukurikirana kenshi amakuru y'u Rwanda, ni iki mwumva radiyo ijwi rya Amerika ishami ry'Ikirundi n'Ikinyarwanda yakwibandaho kurushaho mu myaka iri imbere? Mu myaka iri imbere no kwigisha abanyarwanda inkomoko yaho. Ikintu cya mbere ku muntu wese uri mu Rwanda cyangwa mu Burundi, niba ari Umurundi numve mbere na mbere ko ari Umurundi, icyo ni cyo radiyo Voix de l'Amérique yagombye kuzakorera ubushakashatsi mu mateka ikabwira abantu baribo. Ibindi n'abanyarwanda ni uko, si Abarundi gusa, n'abanyarwanda. Ndabashimiye cyane bwana Twagiramungu ku mwanya mwahaye ijwi rya Amerika. Murakoze cyane nawe kuba wampaye umwanya wo kugira ngo mvugane namwe, ndabashimiye cyane. Mu gihe u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu bitandukanye muri Afurika ruri mu bihe by'izamuka rikomeye henshi ku nshuro ya gatatu y'ubwandu bwa coronavirus n'impfu zituruka ku cyorezo cya COVID-19 ndetse no guhera ku munsi w'ejo ku wa gatandatu, umujyi wa Kigali n'uturere umunani hakaba hagomba gutangira ishyirwa mu bikorwa rya gahunda ya guma mu rugo. Mu mibare yo ku munsi w'ejo rero hashize ku wa gatanu Minisiteri y'Ubuzima ikaba igaragaza ko abantu 9 aribo bishwe na COVID-19 mo abagore 5 w'imyaka 84 w'imuhanga w'imyaka 73 n'imyaka 62 ndetse n'uwa 32 hati tutibagiwe n'uwa 31 w'ikigali ndetse n'abagabo 4 barimo uwa rufite imyaka 70 w'irurindo wa 64 w'ikigali wa 63 w'ikarongi n'uwa rumaze kugira imyaka 19 wo muri Kirehe. Abaha 9 bishwe na COVID bakaba baratumye bagira kuri 616 bamaze kwicwa n'iki cyorezo bose hamwe kuva corona virus yagaragara mu Rwanda. Umuntu wa mbere agaragaye mu Rwanda muri Werurwe umwaka ushize, ariko ejo kandi hakize abagera kuri 896 bahita buzura 336,476 by'abarwaye ubu bakaba barakize. Baragaragaraho n'ubu bwandu kandi abamaze kwandura bose ni 151,625 ni mu gihe hapimwe aba bagera ku 10,499 bitumwa ubwo ibipimo bamaze gufatwa byose bihita biba 1,172,647. Akaba amaze gukingira hakingiwe ejo 2,204 abamaze gukingirwa bose mu Rwanda ubu barakabakaba 43,365. Abo bakabakaba gutyo baruzuye neza ibyo bihumbi. Hagati aho ngaho rero ku bijyanye n'iri zamuka rikomeye cyane ry'ubwandu bwa COVID-19 rigarukwaho, ntabwo ari mu Rwanda gusa cyangwa se ngo habe ubundi buryo icyorezo wenda kitacunzwe neza cyangwa ngo gikumirwe uko bisabwa, kuko u Rwanda rukiza imbere mu bihugu ishami rya Loni ryita ku buzima OMS rishyira mu bihugu nyine biza imbere mu gushyira mu bikorwa ingamba za ngombwa kandi zikwiye mu guhangana na COVID-19. Kuko nk'ubu ngubu mu mibare mishya iri shami rya Loni ryita ku buzima ryashyize ahagaragara, riragaragaza ko mu cyumweru kimwe gusa
abicwa na COVID-19 biyongereho 43% kwijana bigereranijwe no mu cyumweru kimwe gusa cyari cyabanje. Bwana Matsidisombo wetse uyoboye OMS muri Afrika avuga ko imibare y'abicwa n'iki cyorezo himaze kuzamuka cyane, nabyo ngo bikaba rero abigaragaza ko ari impuruza isaba inzego zose bireba kongera nabone gukaza ingamba ndetse no gukurikiranira hafi ishyirwa mu bikorwa ryazo mu gukumira, gupima, kuvura ndetse no gukingira. Hari ibihugu bitandukanye ubu ngubu biri mu kibazo nacyo kitoroshye cyo kugabanuka kugabanuka no kubura kumwuka w'ukongerera barembejwe na COVID-19 nabo biyongereye cyane, naho kugeza ubu ngubu ku mugabane wa Afrika aho cyorezo kiri kwica benshi kurusha ahandi ni mu bihugu bya Namibia, muri Afrika y'Epfo, Tunisia, Uganda na Zambia. OMS iragira inama zo gushishikariza abaganga nanone ngo gukoresha imiti yo mu bwoko bwa dexamethasone ngo kuko hingiri kwihutisha gukira ku barembejwe na COVID-19 ku buryo bishobora no gutuma impfu za COVID-19 ngo zigabanukaho kimwe cya gatatu ku barembye bageze ku rwego rw'uko bisaba ko bahakwifashishwa ibyuma bibafasha guhumeka kuko bikwiye. Kugeza ubu ngubu muri Afrika yose n'abantu basaga 150,000 byaranje kumenyekana ko bamaze kwicwa na COVID-19 kuva iki cyorezo cyagera ku mugabane, abangaba bakaba bangana na 4% mu buki maze guhitana bose hamwe mu isi. Mu yandi makuru muri gahunda ya guma mu rugo igiye gutangira guhera ejo ku wa gatandatu mu mujyi wa Kigali no mu tundi turere 8, imiryango 211 n'imaze kubarurwa kugira ngo bazahabwe ubufasha bw'ibyo kurya. Fiston Felix Abines. Gahunda ya guma mu rugo nicyo cyemezo cya nyuma gifatwa mu gihe biba bikomeje kugaragara ko ubwandu bwa COVID-19 bukomeje kwiyongera mu buryo budasanzwe. Gusa ariko ni gahunda ikomerera by'umwihariko abaturage ba mikoro make. Iyi niyo mpamvu Leta y'u Rwanda ivuga ko imaze kubarura imiryango igera ku 211 hirya no hino mu gihugu kugira ngo izagobokwe muri ibi bihe kandi bikajyana no kwita ku barwayi COVID-19 bari gukurikiranirwa mu rugo. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Marie Vianney Gatabazi arasobanura uburyo bizakorwa. Muri iyo miryango bazatanga bakurikije umubare w'abantu umuntu afite umuryango we, ari ufite umuntu, abantu babiri, batatu kugeza kuri batanu, batandatu ndetse n'ufite abarenga batandatu. Ubwo ibyo bibarwa, ubundi bibarwa hakurikijwe ibyo umuntu yakenera nk'intungamubiri ku munsi. Tukaba dusaba inzego z'ibanze gufasha muri gahunda, ari inzego z'ibanze zo mu masibo, mu tugari, mu mirenge, mu turere hirya no hino ndetse no muri twa turere two hirya tutafashwa n'ibyemezo. Hari abaturage bari muri home based care, abaturage banuba bafite abantu barwaye mu miryango yabo badashobora kubona uko bajya guhaha cyangwa se kujya gukora amafaranga, naho abaturage imiryango umuryango nyarwanda ndetse n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bafite inshingano yo gufasha abo baturage. Nubwo ibikorwa byo kwita ku baturage muri ibi bihe ari inshingano za Leta, inzego zitandukanye zirimo imiryango itari ya Leta n'ishingiye ku myemerere nazo zishishikarizwa kugira uruhare muri ibi bikorwa. Leta yemera ko guha abaturage ibyo kurya mu bihe bya guma mu rugo mu minsi ishize habayemo amakosa akomeye cyane cyane mu myitwarire ya bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze. Minisitiri Gatabazi avuga ko Leta itazigera yihanganira na rimwe imyitwarire nk'iyi ko yongera kubaho. Tukasaba abayobozi kwirinda gutaza abaturage muri ibi byose, gusobanura umuturage kumva ukamutega amatwi, tugafata no kwigisha. Ariko ibintu byo gutaza abaturage no kubahohotera no mu zindi za gahunda zose z'ubuzima bw'abaturage bacu bagomba kubahwa, hanyuma abaturage nabo tukabagira inama, tukabashishikariza kujya bumva inama baba bagiriwe ajya ku cyo cyumvikane. Nta na rimwe tuzigera twihanganira umuyobozi ukubita umuturage ukamugirira nabi, ntabwo ibyo ngibyo mu buyobozi bwacu bw'u Rwanda byemewe. Ibyo n'abagiye babigiramo uruhare bazajya bahanwa mu buryo bw'intangarugero. Mu gihe cya guma mu rugo ibikorwa by'ubucuruzi byinshi biba bifunze usibye abacuruza ibiribwa n'ibindi byangombwa. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Habyarimana Beata asobanura ko n'abakora ubu bucuruzi bwemewe hari ibyo basabwa kubahiriza. Twari twavuze ku masoko y'ibiribwa, ubucuruzi bw'inyama, ubw'amata, ibintu byangirika, ubucuruzi bukoresha ikoranabuhanga e-commerce n'ubucuruzi bwo kugemura ibyo kurya bizakomeza, ubucuruzi bwa banki n'ibigo by'imari cyangwa se z'ubwishingizi cyangwa mobile money nazo zizakomeza, ndetse no gutwara ibishingwe na serivisi z'isuku za ngombwa nazo zizakomeza, serivisi za gasutamo, iz'amahoro n'imisoro, kimwe n'ubucuruzi bw'ibikomoka kuri mazutu na peteroli na serivisi z'itumanaho. Ibyo ni ubucuruzi muri rusange, ariko bakazajya bakora ari 3% kandi bagataha ku masaha twavuze ya 10:00 z'umugoroba. Ariko ku byerekeranye n'inganda, mu gihe ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bizakomeza, inganda zitunganya ibiribwa zo
zagakuri zatoranyijwe no kuvuga mu busabe bwabo hakemerwa izigomba gukora. Abaturage barasabwa kubahiriza ingamba nshya zashyizweho kuko ngo hari abasanzwe barenga ku mabwiriza nkana. Polisi ivuga ko mu byumweru bibiri bishize yafashe abantu barenga 119 barenze ku mabwiriza, muri aba hakaba hari abagera ku 5000 bafatiwe mu tubari dukorera mu bwihisho bukomeye. Umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera avuga ko polisi izakomeza guhangana n'abarenga kuri aya mabwiriza. Turasezeranya abaturarwanda rero yuko uwo ari we wese, yaba ari uturere cyangwa umujyi wa Kigali turi mu gahunda ya guma mu rugo, yaba ari uturere turi muri gahunda ya guma mu karere, umuntu wese uzarenga ku mabwiriza polisi izamufata azabihanirwa. Bimwe mu byo kurya biteganyijwe ko bizahabwa abaturage badafite ubushobozi harimo ibishyimbo, kawunga, umuceri n'ibindi, ndetse imiryango ifite abana ikazahabwa n'amata. Fiston Felix Abineza, i Kigali.